Uzabijyemo, tuzajye kuruhuka baraduhaye. Buriya se amezi amaze kuba nk'atatu. Umunsi si n'izingana. Ubundi ukwezi kwa kabiri nakujije kuri 13. Si uku nguku? Uku kwa kabiri. Ah, Urumva se iminsi itagiye? Minsi yagiye, wa mugani yagiye, kubera ko ubwo ku wa kane kuri hafi. Ya, azayaguha buriya azaza. Ntabwo birashya, bararya akawunga katarashya. Aje kwaka kawunga. Ii. Muri kawunga. Ariko usigemo umuriro nyine ku buryo twongera kwegura. Ndimbati nturi kukubeshya se ngo aze ngo murye? Ndamukunda. Barazanye. Ndimbati. Rimba, asubira ku ishuri. Ntabwo birashya, mugaruke mu kanya. Dore saa 5 zageze, mu kanya ni isaha imwe mugahita muza mukandeba. Kawunga irabihiye, sibyo kere? Sha, muri gukora iki hano? Niko? Mwagiye kwiga. Muri gukora iki hano? Mbese iyo mukirangije se muza hano? Mumuje kureba ko byahiye? Hazaga sinzi uko byagenze. None barimo barareba nde? Mwahazaga. Ese hariya burya barahafunze? Hariya se bigize bakingura. Uzi ko naherukaga hano aho hantu bataragera, batarahafunga? Ohoho. Ahubwo twaje gutangira hafunze. Haba wowe, uzi ko babikoze. Twaje gutangira. Iriya muvero yo hirya ntitujya tuyikoramo, buriya uzajya uyikoramo azajya kunyura mu nzu. Uzajya uyikoramo azajya anyura mu nzu. Ah, we. Se ka ubu gashoje, uba uriho uruhuka? Nimara kwarura bateruye byose n'imboga, ubwo nemera ko nkarangiza. Mujye mubirya nyine, mujye mubirya mwihebe. Tuzatahira kurya gusa. Tuzatahira kurya gusa kawunga. Oya, n'amafaranga azaza. Amafaranga.